igice twahariye ubuzima mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Kurikira impagarike, umenye uko wakwirinda indwara ndetse n'uburyo warwanya igwingira ry'abana, bityo tububakire ejo hazaza heza. Ibi byose murabigezwaho n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC, n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana NCDA. Reka mbasuhuze mbaye n'ikaze mu kiganiro kigufi kigiye kwibanda ku ifu ya shisha kibondo. Ese ubundi ifu ya shisha kibondo imeze ite? Ifu ya shisha kibondo ni ifu y'igikoma ituma umwana akura neza, ikamurinda kugwingira ndetse n'indwara ziterwa n'imirire mibi. Guverinoma y'u Rwanda mu rwego rwo guhangana n'ibibazo byo kugwingira n'ibiterwa ndetse n'imirire mibi, guhera mu mwaka w'ibihumbi bibiri na 2017 nibwo yahise itangira gushyigikira imiryango y'abatishoboye yitegura umwana cyangwa se yungutse umwana utarageza ku myaka 2 y'amavuko. Reka twumve intego yayo ndetse n'icy'ababyeyi basabwa. Nitwa Dusingize Clemence, abashinzwe gahunda z'ubukangurambaga bugamije kurwanya imirire mibi n'igwingira mu bana muri RBC. By'ukuri nubwo haba hari COVID, gahunda zo kubungabunga ubuzima zirakomeza. Gahunda zo kuwupimisha inda rwose ababyeyi badufashe bazikomeze, kuko niyo ntango yo kurwanya imirire mibi, niyo ntango yo kurwanya kugwingira. Kuko muri cya gihe cyo kwipimisha kwa muganga, inama zose umubyeyi arazihabwa, agahabwa inama z'uko azifata nk'umubyeyi utwite, agahabwa inama z'imirire myiza agomba gukurikiza nk'umubyeyi utwite, ndetse akanahabwa bya binini bya fer, binini byongera amaraso, bikumira ko ashobora kuzabura amaraso, bikazamutera cya kibazo cyo kuzabyara umwana ufite ibibazo ushobora no kuba yagwingiye. Hirya no hino imyumvire iragenda itera imbere, kuko hirya no hino mu turere umushinga SPR ukoreramo hari ubuhamya bwiza. Icyo dukora ni ukurushaho kubegera biciye mu nzego zose zishoboka, nizo zambaraga tugenda dushyiramo. Hanyuma hakaba n'ubwunganizi bwa Leta, hari ifu batanga yitwa shisha kibondo. Ni ifu mu by'ukuri igenewe ba babyeyi bafite amikoro make, bari mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri cy'ubudehe, bigaragara ko bakeneye ubwunganizi bwa Leta kugira ngo abana batashobora kugwingira. Iyo shisha kibondo ikahabwa ababyeyi batwite kugeza igihe abyaye, kugeza igihe umwana agize amezi atandatu. Noneho amezi atandatu yashyika, ya shisha kibondo igahabwa nde umwana, kuko watangiye no gufata imfashabere. Ni ifu ibafasha mu by'ukuri, ubona ko ifite icyo yunganira ababyeyi mu kugira ngo abana koko babashe kwitabwaho, cya cyiciro cy'uko bashobora kugera kugwingira bakirenge. None koko ababyeyi na Leta dukomeze dufatanye kugira ngo abana batagwingira. Hari gahunda zo kubaha amata, izo gahunda zirahari kugira ngo babashe gukomeza kubona intungamubiri. Icyo nashishikariza ababyeyi, icyo nashishikariza abatwumva, ni uko ingamba zo kurwanya gukumira imirire mibi mu miryango zigomba kurushaho gushyirwamo imbaraga. Hari ubufasha Leta itanga, ariko hari n'imbaraga z'ababyeyi kugira ngo twese dufatanye turebe ko iyo mirire mibi yazacika, kugwingira byacika mu Rwanda, abana bacu bagakura nta bibazo. Hari amoko atandukanye y'ifu y'igikoma, ariko si buri gikoma cyose cyagirirwa icyizere cyo kwifashishwa mu rugamba rwo guhangana n'igwingira n'izindi ngorane zituruka ku mirire mibi. Niyo mpamvu abayihabwa mbere yo kuyifata babanza kwigishwa. Nitwa Ndayisaba Peter, nkaba nkurikirana gahunda mbonezamikurire y'abana bato mu karere ka Nyabihu. Ukurikirana ubuzima bw'umwana kuva umwana agisamwa kugeza agize imyaka 6. Mwageze ahangaha rero muje gufata shisha kibondo, ndagira ngo twibukiranye ibintu bikeya ku buryo ikoreshwa n'akamaro kayo. Iyi shisha kibondo ndagira ngo mwese murayizi, ni ifu ihabwa abana bari munsi y'amezi 28, umugore utwite n'umugore uri konsa wo mu cyiciro cya mbere n'icya kangahe. Iyi fu batanga ni ifu nyunganiramirire, itangwa mu rwego rwo gufasha abana gukumira no kurwanya imirire mibi. Iyi fu ntabwo isangirwa, mwe mugiye kwifata mukayijyana mu rugo, ntabwo mugiye kuva ahangaha ngo nimugera hari mu gasantere mutangire mujye mu biciro n'abantu mugenze gute mubagurishe. Ikindi, iyi fu ntabwo isangirwa. Iyi ngiyi ntabwo ari shisha mubyeyi, ntabwo ari shisha musaza, ntabwo ari shisha mugabo. Iyi ni shisha nde? Ifu igeze mu rugo ihabwa umwana uyigenewe, ubona amaze kubabwira uri munsi y'imyaka 2, ikongera ikanyobwa n'umugore utwite n'uwonsa. Umugore uyihabwa ni umugore kuva akimara kumenya ko yagenze gute yasamye, kugeza abyaye, kugeza umwana agize amezi angahe? Yageze ku mezi 6, umwana niwe utangira kugenza kwinywera ifu. Ntabwo nza kubabwira ngo iyi fu ni umuti,
ariko nchatse navuga ko ari umuti kobera ko uvura imirire mibi iyi filimi ntunga mubiri nyinshi irimo ibigori irimo amasaka irimo amata irimo intunga mubiri zitandukanye uyibitsa ahantu hatameze neza hakajyamo umwanda urabasa n'urukumuroga ntacyo yamumarira wajya no kwitegura ukayitegurira musafuriya n'ahantu hagenze gute ameze neza iyo tuvuga imikurire y'umwana twibanda ku bintu bigera kuri bitandatu ntago guhereza umwana imirire myiza ari byo bimurinda iki igwingira icya mbere hari ubuzima bw'umwana ubwo buzima bw'umwana butangira umwana agisamwa kugeza umwana avutse umwana agakingirwa akitabwaho agafata indyo yuzuye imfashabere yose agenza gute akayibona kandi ndahamya neza ko ifu yashisha kibondo kuva mwatangira kuyifata hari akamaro agenze gute ntiyamaze akamaro twari kuri 59:2015 ku bana bagwingiye ubu turi kuri 46.7 iyo mibare twagabanyijeho nashisha kibondo hari uruhare yagenze gute hari uruhare yagizemo mu gihe abatayihabwa bashobora kuyifata nk'ifu isanzwe abayifata bo bayibona nk'idasanzwe kuko yahinduye ubuzima bw'ababyeyi batwite ndetse n'abana nitwa Mahora Corodina nduruka mu kagari ka Rega mu mudugudu wa Kabaya icyo ntangaho ubuhamya nshishikariza aba babyeyi umwana wanje namuhaye shisha kibondo ifu nanje nyinywa ntwite ngira ubuzima bwiza ntinagwaragurika n'umwana wanje ntiyagwaragurika ubu ndamufite niyo bambajije bamubarira imyaka itatu kandi atari yagira ibiri nitwa Mukeshimana Diane mu by'ukuri ntago nagenda ntashimiye ubu buyobozi baduhaye shisha kibondo nagiraga abana barwaragurika ariko ntago yigeze arwaragurika kuva namuha shisha kibondo aranywa akarya nta kibazo afite mu mikurire nitwa Amahoro Nyirabukumi turuka mu kagari ka Rega umurenge wa Bigogwe ndi umubyeyi utwite nanjye mu bigaragara shisha yambwiriye akamaro nsigaye numva neza neza n'imbaraga nsigaye numva nariyongeye nitwa Imana Beye mu mudugudu wa Nyagafumberi akagari ka Rega umwana wanjye rwose arakinywa yishimye kikamuryohera kandi kikamugirira akamaro yinyo yarangije amezi atandatu ubu ngubu afite umwaka n'ukwezi afite ibiro 13 reka mbashimire ariko kandi mbibutse ko izi ngamba zose zirimo no guhabwa ifu ya shisha kibondo zibandwaho hitabwa cyane cyane ku minsi igihumbi y'ubuzima bw'umwana n'umubyeyi ngiye bategura iki kiganiro nkaba nkibagejejeho Ndemiriyene Kayitesi igice twahariye ubuzima mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi kurikira impagarike umenye uko wakwirinda indwara ndetse n'uburyo warwanya igwingira ry'abana bityo tububakire ejo hazaza heza ibi byose murabigezwaho n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana NCDA.